Mukobwa Jana aributswa kubungabunga ubuzima bw'abana be yita ku isuku n'imirire yabo. Nyirabazungu wabyutse yihanangiriza na Ramengo ntazasubire kwa Karemera. Abitewe n'iki? Ni mu ikinamico urunana. Ntiyashakaga nyagoko. Apfu, waruriye Nara. Ubonye igihe nagushakiye? Nyamara nari ndi hano. Nuko nari nihereye ngo negure amarushanwa yo gusoma. Nakore n'imyitozo mwarimu yarayaduhaye. Ubwo ntumbeshe waruri hano yewe mwana? Nukuri narimaye nyogoko. Wazamutse nkureba urongera amanuka ujya no munsi y'inzu nkureba. Hee! Nukurandeba ndakomeza ndarindagira ngushakisha rero. None se ko ntari nzi ko ari njye ushaka. Ariko niba ari imirimo mwanshinze gukora rwose nayirangije. Ndabibona ko ayirangije disi. Ariko ntivuze ko ugomba kunyihisha ngo uriganara. None se ko hari imyitozo mwarimu yarayaduhaye kandi ari bikosoye muri gahunda nzamurabushobozi, nari kugenda ntayikoze. Ntacyo mburana nawe Nara. Izo nzamurabushobozi zawe zimaze kuntera isereri. Gusa nkwiyame, sinzongere kubona uzamuka ruguru hariya kwa Karemera, dore ko ari wo gukunda kunyarukirayo. Bangiye kwirebera umwana nyogoku. Uzi ukuntu asigaye ari mwiza. Iyo mbonye ahita ansekera. Ndavuze ngo sinshaka kukubona ujyayo. Kubera iki nyogoko? Sinshaka inkuru ziriya nyirabuheri. Nyirabuheri ni igiki nyogoko? Nubonye avuye ku buyaya akigira umukire agatangira kwita abandi indiririzi. Ngewe ibintu mvuga byose nta na kimwe numva. Niba ntacyo wumva rero noneho uzarenge ku byo nkubwiye maze ujye gusabiriza kwa Honorine urebe icyo nzagukorera. Honorine se yakugize gute? Uravuze ngo agize gute ari wowe yabanje gucyurira Nara? Abana mwibagirwa vuba koko. Uriya mugore atinyuke anyita indiririzi. Agaramye mu nzu yubatswe n'umwana wanjye, agasarura urutoki rwahinzwe n'abana banjye, imirima ahinga ari iyanjye jyewe kiri Mesiya. Niba yarakubabaje ihangane nyogoko. Ariko Nara, ndavuze ngo sinzongere kukubona ujya kwa Karemera. Houston n'anje nabo simbashakayo. Umwana uzibeshya akabirengaho. Tuzabonana. Niko muzaba, uzindutse utukina nyuma. Arashaka kunzibya ishuri se kubera iki? None se kubona murumuna wawe Muhoza arembye ari we twajyanaga mu murima akamenyera abana uragira ngo bigende bite mukobwa? None se wa mugani turabigenza gute mukobwa sha? Murebe uko mubigenza rero. Ariko sinsiba ishuri. Abandi bana biga ntari, bajya gukina ntari, no kurya ntari rero. Wanyumviye icyo ashyize imbere ni indaye. N'amasomo arayavuze ariko mukobwa sha? Kandi koko kumusibya ntibyaba ari byiza n'impamvu? None uyu Muhoza uyu waraye acisha hasi no hejuru tumusige mu nzu wenyine. Ni ukumusigira muzara se ko atari ibyo mukobwa jana. Igikwiye ko ari ukujya kumuvuza. Inde ujya kumuvuza Pasika? Urumva uwo mwanya tuwufite koko? Jya kwiga muzaha. Genda ibibazo dufite njye na nyoko turabyikemurira. Kandi Pasika dusigaye gusuzuguza abana. Si ukuba gusuzuguza yewe. Ibibazo byacu nitwe bireba. Muzara mureke ajye kwiga. Ngaho mbwira uko tugiye kubikemura. Ikiraka ndakijyaho njyenyine. Ujyane Muhoza ku kigo nderabuzima. Ibyo ntago birakunda. Hanyuma ashize irungu n'umumararungu basigana nande kumaze kweza Muzara ku ishuri. Urabasiga se kubera iki wabajyanye? Ukumva ndi bushobore Pasika? Gishobaza umumararungu w'uruhinja? Shize irungu w'igitamba mboga n'Umuhoza urembye njyenyine? Ariko suretse kuruhanya, nshize irungu ntazi kwigenza mukogasha. Ku buryo yavana kigeza ku kigo nderabuzima Pasika? Abuzwa n'iki? Hanyuma se mushike buriya banengeka urumva ari bwigenze. Mfite imigongo ingahe se ku buryo ndi bumuhekane n'umutoye. Mbwira wikwita umutima Pasika, tuvuge ko mbashije kugera ku kigo nderabuzima da. Uyoba uko nshize urunga kubagana. None namuburirayo cyangwa akagira ibyo yangiza twabereho iki? Tumva ari ihurizo ntashoboye mukogasha. Ugomba kurishora kuko niwe umaze kohereza Muzara ku ishuri kandi yari kumfasha. Reka nkwereke rero. Wowe heka Umuhoza, umumararunga umutware mu maboko, nshize urungu ndamujyana mu murima. Urumva nagera ku kigo nderabuzima ntaragagara amaboko Pasika? Ntinise uragira ngo mbigenze ni mukogasha? Njye kugura imodoka yo kugutwaramo n'abana bawe se? Uravuze ngo abana banjye Pasika? Babaye abanjye njyenyine rero. So wowe mbwira uba? Erega musaza wawe ntashaka kugusiga kure. Nagende tubanze twiganirire. Ayo magi ya Mere Filipo umubwire ko ndi buhace gufata amafaranga nimugoroba. Waretse ubundi amafaranga kayama sindi buyakubikire kere? Oya yewe ndayafata nimugoroba nibyo twavuganye. Uransengerera ariko ntugomba kuntuma ngo nurangize unkurire maho. Musaza wawe rwose ni umutesi kere. Ni ukwigira bucura bimereye nabi. Ndabona rwose ubworozi bumeze neza kere.
Uragemura amagi kuri butike kwa Filipo? Yee ndakataje mukorora nkiteza imbere nye. Bagenzi bawe se bo bimeze bitekire? Ko bimeze neza ra. Itsinda ryacu ryo kwizigamira ryaragabanye hanyuma buri wese abasha kwigurira inkoko ahereye kuri ebyiri bitewe n'ubwizigame yaragejejemo. Ni byiza cyane pe. Ubu mwese rero mufite inkoko zitera. Ziratera rwose. Kandi twaguze inkoko zitera amagi niziza yararira kugira ngo ziyongere. Bravo, murabana bazi ubwenge rwose kirenda ndagushimye cyane. Murakoze cyane. Nanjye narishimye cyane mbonye abagenzi banjye bashobora kwigurira inkoko. Ndagushimira cyane kire. Ndabizi ko ari wowe wazanye igitekerezo cyo kwizigamira kugira ngo mworore. Murakoze nye. Numva bineshe ko mu miryango y'abagenzi banjye nawe ukibura igi ryo kurya kandi nabo bashobora kwigurira ibyo bakeneye babikesha ubworozi bw'inkoko. Nibyo rwose. Hari ikindi nagushakiraga rero kire. Niki sanye? Ubwo ufite iryo tsinda ry'urubyiruko muhuriramo mukizigamira. Turabakeneye no munsi y'umunyinyasha. Iyo muduhamagaye turaza ariko nubundi. Aha, turateganya kwiganira n'urubyiruko kubirebana n'ubuzima bw'imyororokere. Tugatumira Mutesa akaza gutanga ubuhamya. Muje muri benshi byaba ari byiza cyane. Nabyo birakeneye ko ibyo dukora byose tubifite tudafite amakuru yuko twakwitwara bishobora kudupfira ubusa. Niko bimeze pe. Ubabwire rwose muzaze muri benshi kire, sibyo? Ariko rero benshi mu bagize itsinda ryacu na mwanya dufitanye turimo gutegura ikizamini cya leta. No gutanga itangazo gusa kire, sibyo? No kuzashaka akanya gato mukitabira nta kindi. Ndashaka umunyeshuri wiga mu wa gatanu abimenyesha bari muri club zitandukanye ku ishuri. Hari iz'urubyiruko, izo kurengera ibidukikije n'izindi. Urakoze cyane kire. Izo club zose zimenyesheje twabona benshi pe. Kandi imirimo yose bakora bayikora neza bafite amakuru y'ukuri ku buzima bw'imyororokere. Niko se mukobwaje? Ndakumva muga. Ubu we ntubibona ko nta kindi umwana wabazira kitari umwanda. Erega muganga umuntu aba yagiye gushakisha hanyuma abana bakirukaho hose batoragura. Biraguye rero kumenya ibyo yariye naho yabiriye. Bivuze kugerageza kugira isuku hanyuma umwana wawe akaba arwaye indwara ziterwa n'umwanda yakuye ahandi hantu. Navuga iki se ubwo koko? Ngusabye kugira isuku mu buryo bwose mukobwaje. Kugira ngo urinde abana bawe kurwara indwara ziterwa n'umwanda n'izindi ngaruka zaterwa nazo harimo no kugwingira. Kuko nk'ubu wareba uyu mwana ntiyamenya ko afite imyaka uvuga ko afite. Namagara makeya nyine. No, ntabwo ari amagara makeya. Ni ubahiriza ibihe by'ingenzi byose byo gukaraba intoki, ukabitoza n'abana bizagabanya kurwara inzoka zo munda. Ubundi sibyo nkubwiye urabizi? Ibiki se muga? Ibihe by'ingenzi byo gukaraba intoki. Nzi ko nge twite bambwiraga ko ngomba kose umwana mbanje gukaraba intoki kandi ndabigerageza. Nta kibazo reka mbikubwire mukobwaje. Ugomba gukaraba intoki ukoresheje amazi meza n'isabune. Nzajya mbivuga ubisubiremo. Igihe cyose ugiye konsa umwana nk'uko ubivuze. Igihe cyose ngiye konsa umwana. Igihe cyose ugiye kugira icyurya cyangwa kugaburira umwana, ugomba gukaraba intoki ukoresheje amazi meza n'isabune. Igihe cyose ngiye kugira icyo ndya cyangwa ngaburira umwana. Ugakaraba intoki ukoresheje amazi meza n'isabune igihe cyose uvuye mu bwiherero n'igihe umaze gukuraho umwanda w'umwana. Ukanazikaraba igihe cyose ugiye gutunganya amafunguro ugaburira abagize umuryango wawe. Nzajya mbikora rwose. Unabitoza abana kuko nk'uyu mwana waje kuvuza arumva. Umwigishije ko ntacyo agomba kurya adakarabye intoki yabyubahiriza rwose. Ndabyumva rwose muga. Ikindi ni ukugira isuku y'aho utuye, iyi myambaro, ibikoresho byo mu gikoni ukabigirira isuku. Mukanywa amazi meza asukuye, ukanagaburira abana bawe indyo yuzuye. Byose ndabyumva muga. Niko mukobwaje? Karame. Komeruka baguhashira kibondo ubu koko. Muga, nyandikira imiti vuba ntahe nge kwiha umwana. Rwose shisha kibondo barayimpa kandi nyikoresha neza. N'amashashe yose ndayagarura. Ibyo simbitinzeho. Ariko nutareba neza abana bawe bazajya mu mirire mibi. Ugerageze kubabonera indyo yuzuye irimo ibikomoka ku matungo kandi wibuke igi rya buri munsi kuri buri mwana cyane cyane uwo nguwo uri munsi y'imyaka ibiri. Yee, murakoze muganga we. Amagi se, amagi ha. Ko muduhashisha kibondo mwazaduha inkoko zitera cyangwa ayo magi nayo mukayaduha. Ndashaka ko tuganira ku bintu bibiri byonyine ubundi tugatandukana. Yes boss. Twese turi ba boss hano shimwe we. Kuko nta n'umwe ufite inkoko ziri munsi y'eshatu. Turi n'aba boss ibyo rero. Icyambere ni itangazo rya nyinshi ryo kuzitabira umugoroba w'urubyiruko muri club yo munsi y'umunyinya. Kere, tukaba ari sinyasitse z'ubwo urumva umwanya twe ufite.
nayimubwiye ko amwe duhugiye mu gutegura ikizamini cya leta ubwo ni wowe nanjye na Mimi na nanjye gasagure ariko kere ubwo ari wibagiwe izina ryanjye koko oya da nuko waruri inyuma nakureba ariko rero nubwo turi mu mwaka wa gatandatu nibuze ko tutagomba kwitabira umugoroba w'urubyiruko kuko inyigisho zatangirwa natwe turazikeneye tuzawitabira ariko abayisini ya 5 niyo badufasha gukangurira urundi rubyiruko kwitabira twe tugakomeza kwiga dutegura icya leta n'ubundi mba muri club yo kurwanya sida ku ishuri bose nzababwira nanjye nzabimenyesha abagenzi banjye bo muri club y'ibindikikije byoroshye se murakoze cyane twigarukire ku bworozi bwacu rero ubworozi ahubwo wampaye inkoko ubu gasagura agiye kujya yirahira uwamuhaye inkoko nibandi inkoko zabo zatangiye gutera ndabona barindwi muri twebwe dufite izitera diri batatu basigaye namwe mwihangane kandi mukomeze kuzitaho neza ndabizi nta minsi myinshi isigaye ngo zitere murabizi twari kwahirwa no gukurikirana ubworozi bwa buri wese ari uko dufite telefone n'ubundi kutagira telefone muri iki gihe ni ukunyagwa zigahera pe mwabanje mukorora mwabantu ko umusaruro muzabona uzabageza kuri byinshi n'izo telefone zirimo nungutse igitekerezo ubwo inkoko zacu zitera tukaba tugurisha amagi tuzongera twizigamire noneho tuzigure telefone ariko ubundi kereye kuza ubwenge bwinshi uvunwa n'iki wiga koko ibyo byose ariko bizadusaba igihe kirekire kuko telefone zirahenda njye ntabwo nzategereza icyo gihe cyose rero hari igipapa gifite amangazine hariya mu isantere ya Nyarurembo kimaze iminsi kimyiteretejwe nuko nagikatiye nyine naho ubundi iyo nemera iyo telefone mba narayibonye kera sicyashuga dadi se nyemereye sinabona ibyo nshaka byose hanyuma se yakwishyuza ukishyura iki witonde Mimi witondere gushaka guca inzira za bugufi mwana ese ko tuvugana urangaye ibiki kareme ni umwana mbonye hariya sha ariko nara karame nyura hano sha nkubwire sha honori mpagasiri kamwe sha kuri iyo minake nzanye mpenara amashyira abandi bana basangire ngwiki nara akira sha shyira Kingston nanje musangire murakoze ko nta minake dushaka nanjye ndore ahubwo muramuke ndagiye nyogokuru atambona hano kandi musezaye inyuma gato ngo uretse kugenda nara uvuze ngo iki nyogokuru yamvuze kugaruka hano no kugira ikintu cya hano nemera niyo mpamvu nemeye iyo mineke ntibyumvikana mama abuze abana kuza hano anabuze kugira icyo barya hano ariko si ubundi karime urinda uhatira naramo imineke urusha mama wawe urutoki ninde uherutse kwenga si we ariko simbyumva dore mama mwiriwe mama mwiriwe mama mwiriwe honori ko ari we wirirwa hano wamenyera icyabaye menye iki njyewe umwana araseganye mu ntanze z'urugo namuhamagara nti ngwino ngo uhe iki ngiki akanga mama aratambutse ntiyaca ku irembo aza guca mu rugo ngize ngo ndamusuhuza aranyihorera arinda arenga namuhamagara ntanyumve ariko si ubundi karime wagiye umenya ibyawe ukareka kwivanga mu by'abandi ugize ngo icyo nori wowe ukurikije ibyo ubonye urabona nta kibazo gihari karemera arakora iki ngo amenye impamvu z'iyi myitwarire y'umubyeyi we naho mu kiganiro runana cy'ubutaha ikinamico runana mwitegurwa n'umuryango urunana development communication ku nkunga ya USAID binyuze muri gahunda ya urura wihaze no ku nkunga ya UNICEF binyuze muri gahunda y'ishema program mukayikurikira kuri radio disc wa gatatu no ku wa gatanu saa 11 n'igice z'umugoroba ikinamico runana kandi mwayikurikira kuri YouTube kwigeraho no kwandika ijambo urunana official maze ugatanga n'ibitekerezo uramutse kandi ufite ikibazo igitekerezo cyangwa ubuhamya wifuza kutugezaho wakohereza ubutumwa bugufi bwanditse kuri 0783181064. Mushobora kandi kunyuza ubutumwa bwanyu kuri paji yacu ya Facebook. Kwigeraho no kwandika ijambo urunana. Dusubikiye ikiganiro runana cy'uyu munsi naho ubutaha. Urunana.